ntabwo ari ibintu bikiri ibanga ko ari we wese uyu munsi kwiga amasomo rusange mu Rwanda ukarangiza kwiga imyaka waba warize yose ntabwo bigitanga icyizere cyo kubona umurimo. Uyu munsi mu mwaka umwe kaminuza y'u Rwanda ishobora guha impamyabumenyi abanyeshuri barenga 7,000, ariko ni bangahe babona akazi mu byo bize imyaka iri hejuru y'itatu? Nyamara ubu wasanga hari abantu bigisha umwuga wiga amezi 6 ugahita uhinduka umukoresha. Nibyo hari ishuri ryitwa ECT Electronic and Computer Technology rikorera mu mujyi wa Kigali Nyabugogo mu nzu y'amashyirahamwe izwi nk'inkundamahoro. Aba bigisha abantu gukanika mudasobwa, amateleviziyo, amatelefone, amaradiyo, gukora amashanyarazi, gukora za kamera no kuzihuza na mudasobwa ku buryo ibyo kamera ifata nyirayabireba ako kanya. Dore uko bigenda. Hari inzira imwe yonyine yo kumenya byoroshye gukanika mudasobwa, televiziyo, radio, telefone cyangwa se gukora amashanyarazi. Ni ugufata telefone yawe ugahamagara 07 88 83 33 55 cyangwa se ukandika email kuri techeric007@gmail.com. Ubaye warize electronique banagufasha kwimenyereza uwo mwuga. Aba banakanika ibikoresho byose by'ikoranabuhanga byangiritse. Uhise utekereza ko ECT ari ishuri rishobora kubaka ejo hazaza ha benshi? Nanjye nuko. « 1945. Berlin, cité symbole de la puissance nazie, agonise. Dans les entrailles déchiquetées du monstrueux régime hitlérien apparaissent les visages décharnés aux yeux glacés d'effroi des rescapés des camps de la mort. Et pendant qu'à Nuremberg se prépare le procès des criminels de guerre, à Potsdam, les 4 nations alliées, États-Unis d'Amérique, Union soviétique, Grande-Bretagne et France, signent en juillet l'accord divisant l'Allemagne vaincue en 4 zones d'occupation. Cya 20 isi dutuye iri kunyura mu bibazo bikomeye kandi byahangayikisha buri kiremwa cyituye, ariko by'umwihariko intambara ya mbere n'iya kabiri z'isi. Intambara zasize zangije byinshi cyane haba mu bukungu, ibikorwa remezo ndetse tudasize ubuzima bw'abarenga miliyoni 100 n'inkomere z'urugamba. Impinduramatwara z'amahanga anyuranye ariko zikomeza kuzamuka ku mpande zigiye zitandukanye. Nyamara mu gihe isi yari yiteza amahoro asesuye kandi arambye nyuma y'izi ntambara zombi, ni nako mu 1948 nyuma y'imyaka 3 gusa intambara ya kabiri y'isi irangiye, hari hagiye kuzamuka imyumvire byanga byakunda igomba kuzagabanyamo kabiri isi dutuye. Ibihugu bimwe bigakurikira imwe, ibi nabyo bikerekeza amaso yewe ndetse bikanatonda umurongo inyuma y'indi myumvire. Ibi biterwa hanini nuko intambara ya kabiri y'isi isiga isi ifite ibihangange bibiri kandi nabyo bihanganye: Leta Zunze Ubumwe z'Abasovieta na Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Kapitalisme ndetse na communisme usanga ifite isano rya hafi n'imyumvire ya gisocialiste, dore ko byombi nta hantu hanini bitandukaniye. Imyumvire cyangwa se amatwara ya gikapitaliste ni uburyo Leta Zunze Ubumwe za Amerika n'ibindi bihugu bibashyigikiye, cyane cyane Ubufaransa n'Ubwongereza byari byariyunze kuri Amerika mu ntambara ya kabiri y'isi mu cyiswe les forces alliées cyangwa allied power mu Cyongereza. Aya matwara ashingiye ku myumvire y'uko umuntu ku giti cye agomba gukora atitaye kuri mugenzi we, akazamuka haba mu bukungu cyangwa muri politika, naho yabashyigikiwe n'abandi ariko bikitirirwa izina rye. Muri aya matwara ahanini usanga urugaga rw'abikorera aribo bacunga inganda n'ubucuruzi mu gihugu runaka, mu gihe leta yo ibiri ku rundi ruhande icunga imikorere gusa. Bitandukanye cyane n'amatwara ya gikomunista, aho usanga noneho umutungo kamere n'undi wari wo wose mu gihugu ari uwa rubanda, ariko nabo bikabasaba gukorera hamwe bagahuriza hamwe inyungu yabo, ari nayo bagarukira ikaba ari yibatunga. Aho umukire bagomba gukora akazamura umukene, umunyembaraga akazamura umunyantege nke. Kandi wibuke, leta si ikindi ahubwo ni rubanda. Bivuze ko mu yandi magambo, muri communisme umutungo wose aba ari uwa leta ndetse ni nayo igena imikoreshereze yawo. Aho itandukanira na socialisme honyine nuko nyuma yo kuba abaturage bakorera hamwe baharanira inyungu rusange, ni nabo bahindukira bakagenzura ndetse bakagena imikoreshereze y'inyungu yabo, leta itabigizemo uruhare. Reka twibandire noneho cyane cyane kuri communisme na capitalisme, dore ko aya magambo yombi ukiyumva nta kindi gihita kikuza mu mutwe uretse Uburusiya na Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Muri make, abenshi bahina igisobanuro cya capitalisme nk'ubwikubire bushyira ubwikunde bukabije no kugundira cyane ibyawe bwite
mu gihe komunisme ari ubufatanye ariko bufite ikiguzi cyo kunyunyuza cyane imitsi ya bamwe kugira ngo haboneke inyungu rusange. Ibi nta kindi rero bitanga uretse kuba imyumvire gikapitaliste, nubwo intego na bamwe igeza ku iterambere ryihuse cyane rya bamwe, ariko abandi badashoboye basigara hasi cyane, aribwo mu isi y'icungamari hazavuga ko hari icyuho kinini mu mishahara n'ubutunzi hagati y'abakire n'abakene. Ni mu gihe ku rundi ruhande komunisme yizaganisha ku iterambere rigenda gahoro, bigasaba igihe, ariko ubusumbane mu bukungu bw'abaturage bukagabanyuka cyane bitewe no gushyira hamwe, ibintu abanyamerika n'abazungu b'i Burayi badakozwa na gato, kuko ntawe wifuza kuvunikira undi cyangwa ngo aheke umuzigo wa mugenzi we. Ibi umunyafurika azabirebera ku ruhande, narangiza aca umugani uvuga ko igihe uzashaka kwihuta bizagusaba gufata inzira ya wenyine, mu gihe nushaka kugera kure uzajyana n'abandi. Amahitamo ni aya buri umwe rero bitewe n'intego yihaye. Kuri ubu ku isi ya nyagasani, ibihugu nk'Uburusiya, Ubushinwa, Korea y'Amajyaruguru, Cuba ndetse na Venezuela n'ibindi bigiye bitandukanye nibyo bikoresha komunisme, mu gihe ku rundi ruhande ibihugu nka Leta Zunze Ubumwe za Amerika, Abongereza, Abafaransa na Vietnam n'ibindi nibyo bikoresha kapitalisme. Mu myaka yashize bigaragara cyane ko ku bushakashatsi bwakozwe n'urubuga wigotthenumbers.org, ibihugu bikoresha kapitalisme muri rusange bikize cyane kurusha ibikoresha komunisme, ariko ubu bigoye cyane kuba wakwemeza ngo uburyo ubu cyangwa buriya nibwo bugeza ku iterambere kuruta ubu ngubu, cyane ko Ubushinwa mu bukungu kuri ubu buhanganye cyane na Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Kugira ngo byumve, reka dusure urubuga tradingeconomics.org rugaragaza umusaruro mbumbe wa buri gihugu ku isi nyuma ya buri gihembwe, aho muri Nzeri uyu mwaka ni mu kwezi gushize Amerika yazamutse 4.2% mu bukungu, Ubushinwa buzamukaho 6.7%, naho guhera mu 1947 kugeza ubu ngubu Amerika ifite ikigereranyo cy'umusaruro mbumbe wa 3.2, naho Ubushinwa bwo kuva mu 1989 kugeza ubu bufite umusaruro mbumbe wa 9.6, kandi namaze kubwira ko ibihugu bitagendera ku mahame amwe. Iki ni ikiganiro mbere hanze ugezweho nanjye Romeo Thierry Iyarwema kuri Radio Salus, ni buri wa mbere saa 3:30 za mu gitondo, ku wa kabiri mu rukerera ndetse no ku gatatu saa 3 z'umugoroba. Iyi ni Radio Salus. Nyuma y'intambara ya kabiri y'isi, nta gihe kinini byafashe ngo hatangire intambara y'ubutita, ko nyuma y'imyaka 2 mu 1947 nibwo yatangiye imara indi myaka hafi 44. Nta rufaya rw'amasasu cyangwa ibitwaro bya karahabutaka bivuga, uretse intambara y'amagambo hagati y'Uburusiya na Amerika ndetse n'iterambere rikataje mu bigo byabo by'ubutasi. Imwe mu ngaruka z'intambara y'ubutita idashobora kuzibagirana ni iyubakwa ry'urukuta rwa Berlin, umujyi n'umurwa mukuru w'Ubudage, bigizwemo uruhare n'Uburusiya hanini ndetse na Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Ku mahari y'amahame natangiye ikiganiro ngusobanurira komunisme na kapitalisme nifashishije ibitabo nka Le Mur de Berlin, Encore un mythe de la guerre froide, cyanditswe na William Blum wo muri kaminuza y'i Paris yitwa Sorbonne, n'urubuga Encyclopedia Universalis. Naguteguriye iki kiganiro ndetse ndanakugezaho amateka ya Nikita Khrushchev, uri perezida w'Uburusiya muri kiriya gihe, nifashishije igitabo cya William Thompson cyitwa Political Life, kigaragaramo ubuzima bwa Khrushchev muri paji 10 zacyo za mbere zibanza. Nanakoresheje ubuhamya bwa bamwe mu bantu b'ingenzi babayeho muri kiriya gihe hubakaga urukuta rwa Berlin kugeza rusenywe, muri filime documentaire zitandukanye. Kuri byose bitangira mbere y'imyaka 16 mu 1945, hari ku ya 8 Gicurasi. Kuri iyi tariki nibwo Hitler n'abanazi batsinzwe bidasubirwaho, umujyi wa Berlin ugafatwa n'abanyamerika, ariko bahagera batinzeho gato kuko basanga Abarusiya baramaze kuhashinga ibirindiro. Mu gushaka gukemura ikibazo cyashoboraga kuvuka cy'ubushyamirane mu kugenzura no kuyobora ibice bimwe by'Ubudage, hahise haba inama ya Yalta, nanone yitwa iya Crimea, kuko yabereye muri ako gace gaherereye hagati y'Uburusiya na Ukraine, ku ya 4 kugeza ku ya 11 Gashyantare 1945, ihabwa kode ya Argonaut. Nyuma yo kumara icyumweru cyose impande ebyiri zihariranya, byarangiye bemeranyije ko Ubudage bugabanywamo ibice 4, ariko washishoza neza ugasanga ari ibice 2 mu by'ukuri. Hari igice cy'uburengerazuba cyari kiyobowe na Leta Zunze Ubumwe za Amerika, mu burengerazuba bushyira amajyepfo. Hejuru gato hari akandi gace kayobowe n'Abongereza, ndetse mu burengerazuba bushyira amajyaruguru hakaba igice kigenzurwa n'Abafaransa. Uburusiya bwemeye guhara uburengerazuba kuko yari igice kidakora ku nyanja, maze busigarana igice kinini cy'uburasirazuba, ariko ibi bisiga hanini umujyi wa Berlin wari warangijwe n'ibisasu by'intambara ugabanyijwemo ibice 2, igice kimwe kigasigara iburasirazuba, ikindi kikajya mu maboko y'imbaraga zishyize hamwe cyangwa se forces alliées, Amerika, Ubwongereza n'Ubufaransa. Mu 1949 nibwo havutse RDA, ni République démocratique allemande,
cyangwa Repubulika Iharanira Demokarasi y'Ubudage. Ino niyo guverinoma yayoborwaga n'Uburusiya na Leta Zunze Ubumwe z'Abasoviyete muri rusange, ari nacyo gice cy'uburasirazuba ubundi uburengerazuba bugenzurwa na Amerika bwitwa RFA cyangwa République Fédérale Allemande, yari ishingiye ku itegeko nshinga. Ariko intandaro y'ivuka ry'izi repubulika zombi no gucikamo kabiri kwa Berlin byatewe n'uko mu mwaka wabanje Abasoviyete bikuye mu kanama bari bahuriyemo n'Ubwongereza, Ubufaransa na Amerika kabafashaga gucungira hamwe ibice bari baragabanye hari ku ya 13 Werurwe mu 1948. Ku ya 24 Kamena 1948 kugeza ku ya 12 Gicurasi 1949, Joseph Stalin wari perezida wa Leta Zunze Ubumwe z'Abasoviyete yafashe icyemezo cyo gushaka uburyo bwose yabangamira itumanaho, ubuhahirane n'umubano hagati ya Amerika n'uburasirazuba bw'Ubudage, maze atangiza gahunda yiswe Blocus de Berlin. Yari igamije gufungira amayira Ubudage bw'uburengerazuba, haba mu mazi bakoresheje amato no ku butaka ntibabashe kongera kugera mu Budage bugenzurwa n'Abasoviyete. Abanyamerika ntibatindiganyije gusubiza Abarusiya, kuko bahise bashinga ikibuga cy'indege cyafashije cyane uburengerazuba guhangana n'inzara ndetse n'ibibazo byari bibugarije. Indege z'Abanyamerika nizo zajyaga guhaha mu burasirazuba, dore ko ariho habarizwaga inganda zose z'Ubudage, maze uburengerazuba bukagira za kaminuza n'ibikorwa remezo by'uburezi hanini. Perezida John F. Kennedy wayoboraga Leta Zunze Ubumwe za Amerika abajijwe iby'uru rwiyenzo niko ngo kuyavuze: hari amahoro muri Berlin ubu ngubu. Inkomoko y'ibibazo by'intambara iri muri Moscow, ntabwo iri muri Berlin. Ndetse intambara niramuka itangiye izatangira iri Moscow, ntabwo izatangira muri Berlin. Iki gikorwa nicyo cyatangiye guhanganisha impande zombi cyane, maze umupaka utandukanye impande zombi utangira kurindwa cyane, ingabo ku mpande zombi ziriyongera ku mipaka, ari nako kuva mu Budage bw'uburengerazuba ujya iburasirazuba birushaho kuba ingume, ukerekana ibyangombwa kandi bitarakorwaga mbere. Mu 1952 abaturage bamaze kubona ko ishyamba atari ryeru, abagera kuri 2 miliyoni bari bamaze guhunga uburasirazuba berekeza mu burengerazuba buyobowe na Amerika, maze Abasoviyete batangira kubona ko abaturage benda kubashiraho mu gutinya ko igihugu cyabo cyasenyuka, dore ko n'ubukungu bwabo bwari butangiye kudindira. Nibwo bwa mbere Stalin yubakishije urukuta rugizwe na senyenge mu cyitwa Frontière Verte cyangwa umupaka w'icyatsi. Ni agace kari kari ku mupaka, ariko harimo intera igaragara hagati y'ubutaka bugenzurwa n'impande zombi, ndavuga Leta Zunze Ubumwe z'Abasoviyete na Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Mu mwaka wakurikiyeho w'1953 Bwana Joseph Stalin ku myaka 76 aratabaruka, agahita asimburwa na Nikita Khrushchev uzana impinduramatwara zisumbuyeho, cyakoze akagerageza guharanira demokarasi, anakomorera ibihugu byagenzuraga uburengerazuba kongera gukoresha inzira z'ubutaka n'amato mu buhahirane, ariko bidakuyeho ko ku ngoma ye aribwo hazashinga urukuta rw'amabuye, noneho ibyasenyenge bikibagirana, maze ikiswe rideau de fer cyangwa se rideau y'icyuma, bitewe no gutoroka gukabije ko abaturage ba RDA baciye muri senyenge bagana muri RFA. Hagati y'umwaka w'1949 kuva Berlin yacikamo ibice bibiri kugeza mu 1961, abaturage bari hagati ya 2,200,000 na 3,600,000 bari bamaze kuva mu burasirazuba bajya mu burengerazuba, kuko Abasoviyete batari bagakaza umurego mu gukumira ikibazo cy'abimukira. Mu 1958 abakozi bakora ku mipaka yombi mu tuzi dutandukanye baba basigaye batuvamo umunsi ku munsi, bakigira mu gice cy'uburengerazuba, ibintu byaje kwitwa gutoresha amaguru cyangwa se voter par les pieds, bitewe no ku burengerazuba bwari bwararenze bigaragara uburasirazuba, haba mu mibereho myiza y'abaturage no mu bukungu muri rusange. Noneho mu kugaragaza aho umuturage abogamiye akaba ari naho yerekeza, bikitirirwa gutoresha amaguru. Mu ntangiriro z'umwaka w'1961 nibwo hatangiye kumvikana ibihuha by'uko Abasoviyete baba bagiye kuzamura urukuta rwa beton rutandukanya Berlin y'uburasirazuba n'uburengerazuba. Aha yari mu nama ihuza abayobozi n'abanyamakuru izwi nka Conference de Presse. So, Herr Frankfurter Rundschau. Herr Vorsitzender, bedeutet die Bildung einer freien Stadt Ihrer Meinung nach, dass die Staatsgrenze am Brandenburger Tor errichtet wird? Und sind Sie entschlossen, dieser Tatsache mit allen Konsequenzen Rechnung zu tragen? Umunyamakuru kaza ati: ese nyakubahwa perezida, ishingwa ry'umujyi wigenga ku bwanyu ryaba rivuga cyangwa se rifite aho rihuriye n'ishingwa ry'umupaka ku marembo ya Brandenburg? Ese mwaba muniteguye guhangana n'ingaruka zose zishobora gukurikira icyo gikorwa? Amarembo ya Brandenburg wumvisha avuga ni ikirango cyerekana umujyi wa Berlin, nk'uko wabona Convention Center ku ifoto ugahita wibwira ko ari Kigali, cyangwa Statue de Liberté ukamenya ko ari New York muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Brandenburg nayo ni inyubako ifite hejuru ibibumbano by'amafarashi, ariko yubatse mu buryo bw'irembo n'ubundi
kuko iyo wabaga uri hakurya yayo wabaga uri iburasirazuba bwa Berlin, naho hakuno akaba ari iburengerazuba. Byumvikane ko ariyo yatandukanyaga bino bice byombi. Uwo bari babajije kino kibazo ni bwana Walter Ulbricht, wari uyoboye ishyaka rya gikomunista ry'Abadage iburasirazuba. Uko niko yamusubije: niba numvise neza ikibazo cyawe, haba hari Abadage b'iburengerazuba bifuza ko twakaza abakozi b'iburasirazuba mu mujyi ngo mu gace kari hagati katandukanyaga uburengerazuba n'uburasirazuba. Uru rukuta kandi rwari rufite ubuhagarike bwa metero 3.6, naho kuva ku gice cy'uburasirazuba kugera mu ntango z'uburengerazuba harimo metero 40 zihatandukanya. Ari naho hari hashinze iminara y'abarinzi b'imipaka ku mpande zombi muri aka gace. Naho kuva ku gice cy'uburasirazuba kugera ku ntango z'uburengerazuba harimo metero 40 zihatandukanya. Ari naho hari hashinze iminara y'abarinzi b'imipaka ku mpande zombi. Muri aka gace hari hatezwemo mine zagenwe kuburira abarinzi ko hari uwavogera ku gace ndetse yenda gucika, bakubona ukaba waraswa cyangwa se ukamanika amaboko ugasubira inyuma. Ku rukuta rwo ku ruhande rw'iburasirazuba nta mwanda warangoga, ndetse urukuta rwari umweru, mu gihe ku ruhande rw'uburengerazuba rwari ruyobowe na Amerika wasangaga hari ibishushanyo byinshi cyane by'ubugeni bigaragaza ubwisanzure n'inyota abaturage bari bafite bashaka ko urukuta rwasenywa. Mu mwaka wa 1943 nibwo bashushanyije Nikita Khrushchev na John F. Kennedy bari guhana bizu. Byashushanyaga inzozi z'abaturage ko Berlin yazongera umunsi umwe ikaba imwe nk'uko byahoze. Abagera kuri 80 barishwe bagerageza kurira urukuta ngo bagane iburengerazuba, naho 115 bakomerekejwe n'amasasu basimbuka urukuta, ariko baranga baratoroka. Habarurwa bari munsi gato y'ibihumbi 5 babashije kurira urukuta bakajya iburengerazuba batorotse. Eric Maternari Muraba yari afite imyaka 17 bw'umuryango we watorokaga. Des voisins qui regardaient par la fenêtre et avaient bien vu que nous étions sur le point de nous enfuir à l'ouest ont interpellé mon père et ont dit: sortez vite, la police arrive déjà par derrière. Ati abaturanyi bareberaga ku ruhande barabibonaga neza ko tugiye gutoroka, nibwo bahamagaye data barangije baramubwira ngo dusimbuke vuba vuba kuko abapolisi bari bari kuza baturutse inyuma y'inzu. Umuryango w'abantu wanyuze yari kuri etage yari iri mu murongo neza aho urukuta rwanyuraga. Abenshi nibo bacikiraga nyuma yo kubona gusimbuka urukuta bigoranye. Nibwo leta yahisemo gufunga amadirishya yose yo kuri urwo ruhande bashyiramo amatafari. Abafundi bari barubatse urukuta bacunzwe n'abapolisi nabo bari bafite irindi banga ryihariye, kuko bacukuye tunnel cyangwa umwobo w'iburasirazuba ukagera iburengerazuba. Bibatwara amezi 5 basoza gucukura tunnel ya metero 136 bambutse inshuti n'imiryango yabo. Uwa mbere yageze hakurya saa 1:25 z'ijoro. Hasso Herschel yaracukuye ndetse birangira nawe atorotse. Twarakuraga kugira twumvishe tunaniwe bya nyabyo, ariko twari ingimbi, ntabwo byari ikibazo gihambaye kandi byadufataga isaha imwe n'igice tukaruhuka. Gusa iyo twasukagamo nibwo wabonaga ko twasaga nk'abataye umutwe. Icyo yacyaturenze umukungugu ahantu hose, rimwe na rimwe tuvirirana kuko twarikomeritsaga n'amabuye ducukura n'ibitiro, n'umwuka wabaga ari muke kuko twahumekagamo wari mubi. Ibi leta y'Abasovieti bimenye, Nikita Khrushchev wari waroroheje ibintu yarasize amarembo 41 ku mupaka yo gukoresha bamwe bajya ku rundi ruhande, cyane cyane abasirikare, ahita afunga 69 yose asigara 12. Ku ya 14 Kanama 1961 nibwo amarembo ya Brandenburg yafunzwe n'izindi nzira enye nazo zirafungwa, hasigara 7 zonyine. Nyuma y'imyaka 2 ariko nibwo nyuma y'ibiganiro bitoroshye hagati ya Khrushchev na Willy Brandt wayoboraga uburengerazuba, abaturage b'iburengerazuba bemerewe gusura imiryango yabo bari barasize iburasirazuba. Ku munsi umuntu akishyura amadolari 45 agasura umuryango we, ndetse amafaranga akajya mu madavize ya Berlin y'uburasirazuba. Maze umwaka wakurikiyeho w'1964 nibwo Amerika yemeye kwishyura miliyoni 45 z'amadolari ngo imiryango ijye imara igihe kinini kugera ku cyumweru, ubundi bongere basubireyo batahe. Imiryango irongerwa nanone iva kuri 7 igera ku 10. Gahoro gahoro umubano utangira kugaruka, maze mu 1987 ku ya 12 Kamena nibwo mu birori byo kwizihiza imyaka 750 umujyi wa Berlin wari umaze, President Ronald Reagan yacyuriye Khrushchev asa no musembura aramubwira ati: ese niba uri umugabo kuki utasenya urukuta rwa Berlin? Mu myaka 2 yakurikiyeho urukuta rwa Berlin rwanitiriwe urw'isoni rushyirwa hasi, ndetse n'agace katandukanyaga Berlin zombi kiswe zone de la mort cyangwa agace k'urupfu nako kavaho. Nyuma y'uko ibi byose bishinzwe n'Abasovieta bavuga ko impamvu ari ukwirinda kuvogerwa n'ikwirakwizwa ry'amatwara ya fascism yahoze ari ay'abanazi, nyamara byose cyari kibyihishe inyuma ari ugukumira abaturage ngo batagenda bakabashiraho. Ku itariki ya 9 Ugushyingo 1989
nibwo hateranye inama y'abanyamakuru n'abayobozi. Kuri ino nshuro ni Ganta Shabowski wari uyiyoboye, yari umunyamabanga w'akanama k'abaminisitiri gashinzwe itangazamakuru. Inama ijya kurangira akora ikosa asoma inyandiko itari yakemezwa n'abaminisitiri y'itegeko rishya rigenga ingendo z'iburasirazuba n'uburengerazuba. Hari ahagana ku isaa 12:57 z'umugoroba, amaradiyo menshi ahita atangaza ko urukuta rwafungutse, maze abaturage birara ku mipaka n'amarembo. Umubyigano bandakumirwa batangira kugenda nta byangombwa berekanye, kuko radiyo zari zabitangaje. Maze mu ijoro ryo ku ya 9 rishyira uwa 5 wo ku ya 10 Ugushyingo, urukuta rushyirwa hasi. Ubu ibice n'ibisigazwa byarwo byajyanywe mu nzu ndangamurage zitandukanye nka Paris, Buenos Aires, Montreal n'ahandi, mu rwego rwo kutazibagirwa igihe cy'imyaka 28 yose igucikamo kabiri kw'igihugu. Ubwo muri iryo joro nyine nibwo abadepite bacuranze indirimbo yubahiriza igihugu cy'Ubudage. Nikita Khrushchev wavutse ku ya 15 Mata 1894 mu mujyi wa Kalinovka ho mu Burusiya, yari inshuti ya hafi ya Joseph Stalin. Akaba yaravutse mu muryango ukennye cyane mu gace ka Kursk, bimukira hitwa Donbass mu 1908. Aribwo Nikita yahise aba umukozi wa leta nyuma yo guta amashuri yabuze umusanzu wo kwishyura uzwi nka Minerval, nyamara afite amanota yo hejuru. Mu 1914 ubwo abandi bakozi birukanwaga mu mirimo yabo, we leta yamugeze yibona ari uw'agaciro cyane kuri yo, baramureka. Maze mu 1919 abakomiseri wa politike mu ngabo z'igihugu zitwa Armée Rouge agenda azamuka mu ntera gahoro gahoro, abifashijwemo n'inshuti ze nka Lazar Kaganovich, bari mu ishyaka rimwe. Hadashize iminsi yaramaze kuba nimero ya 2 Kiev mu bavuga rikijyana. Maze mu 1928 aba umujyanama wa Stalin. Ariko nyuma y'imyaka 2 kubera ubushyamirane muri politike ya Stalin, yigira kuyobora komite centrale mu 1934, aho yahise yobora imirimo yo kubaka gari ya moshi y'i Moscow kuva mu 1935 kugeza mu 1937. Muri uwo mwaka yatoreye kuba umunyamabanga w'akarere kose ka Moscow, ahagararira ihagariko ry'abakozi bose bakoranye na Stalin n'abamuhoze hafi bose kubera impamvu ya ruswa. Ariko Stalin ntiyamuhagarika, ahubwo nyuma y'umwaka muzamura mu ntera, amugira umunyamabanga wa mbere muri Ukraine. Mu ntambara ya kabiri y'isi, Nikita niwe wari uhagarariye igitero cyo muri Pologne n'utundi duce tw'Uburayi twasizwe n'Ubudage muri operation yiswe Barbarossa mu 1944. Nyuma yaho yongera kugirwa komiseri politike, aza kuyobora Ukraine byeruye noneho nka ministre w'intebe mu 1943. Hano biragorana cyane kuko nka ministre w'intebe mushya yagombaga kubaka igihugu bundi bushya. Politike yihitana abarenga 11,000, tutabariyemo abaguye mu buroko n'abandi bagiye bahabwa ibihano bitandukanye. Yavuye muri Ukraine mu 1949 asubira i Moscow. Mu 1953 ahamagarwa iruhande rwa Stalin wumvaga atameze neza, ari nawo mwaka uyu nguyu yapfuyemo. Nyuma y'urupfu rwe, abantu batatu nibo barwaniraga kumusimbura, harimo uwitwa Malenkov na Beria wari umuyobozi wa KGB, ibintu ntaramakuru by'ubutasi bw'Abarusiya, ndetse na Khrushchev ubwe. Nikita bose arabatsinda, akayobora leta zunze ubumwe z'Abasoviyete muri Nzeri 1953. Ku ngoma ye yageze kuri byinshi, nko kohereza icyogajuru mu kirere mbere y'Abanyamerika Sputnik 1. Si ibyo gusa kandi kuko yashyize imbaraga muri politike y'imbere mu gihugu, ndetse ateza imbere ubuhinzi n'ibikorwa remezo, cyane cyane amazu yo guturamo. Ariko ibi bibiri bya nyuma ntibyaje kumuhira, kuko akayabo k'amafaranga y'ingengo y'imari y'igihugu yahamenekeye. Nyamara biranga ntibyatera imbere, bishyira mu kangaratete umubano w'ibihugu byo mu muryango w'Abasoviyete, ari nabyo bimuviramo guhirikwa ku butegetsi mu 1964. Ariko ku isonga ye byagombaga kumucisha uruhanga hazi iyubakwa ry'urukuta rwa Berlin n'ihangana rye na John F. Kennedy muri Cuba ku kibazo cya misile zari zitunze zireba leta zunze ubumwe za Amerika. Aza gupfa mu 1971 azize indwara y'umutima mu nzu ye, aho yari yarahungiye nyuma ya kudeta ye i Moscow. Yamaze imyaka 6, amezi 6 n'iminsi 18 ku mwanya wa president. Naho urukuta rwa Berlin yubakishije rwo rwamaze iminsi 10,316 rubona gusenywa, rugize ingaruka nyinshi, harimo ihuzwa ry'abaturage b'Ubudage, impfu z'abarenga 417. Uwa nyuma waguye kuri rya rukuta yitwa Chris Geoffroy, mbere y'amezi 9 gusa ngo rusenywe. Si ibyo gusa kandi kuko abasaga miliyoni haba ku ruhande rw'uburengerazuba n'uburasirazuba babuze akazi kabo, abandi batandukanywa n'imiryango yabo. Nyuma yo kwizihiza yubile y'imyaka 25 muri 2014, uru rukuta rumaze rusenywe. Muri 2019 hazaba hashize imyaka 30. Nari Romeo Thierry yarwema mu kiganiro hambere hanze kuri Radio Salus. Nkwibutsa ko kigira mu ruhare unyandikira kuri email yarwema14@gmail.com no kuri page y'ikiganiro kuri Facebook
ukampa ibitekerezo n'inyunganizi ku byo wumva nakugezaho ubutaha. Hari abacuruzi bafite ibicuruzwa na serivisi nziza ariko bafite ikibazo cy'uko abantu benshi batazi ubucuruzi bwabo. Hari icyo wakora ibihumbi n'ibihumbi by'abanyarwanda bakarara bamenya ibikorwa byawe. Muri Red Blue JD bakwereka uko ubigenza ubucuruzi bwawe bukamenyekana kandi n'abakiriya bakarushaho kukwegera no kukwizera. Bafotora ibikorwa byawe, bagasobanura ubuziranenge bwabyo, bakanabimurikira abakiriya. Bafotora abageni, bakanababikira video z'ubukwe bwabo kuri YouTube ku buryo nta kibazo cyo kongera kubura amashusho cyabaho. Abaririmbyi babakorera amashusho y'indirimbo zijyanye n'igihe, bakanabafasha kumenyekanisha ibihangano byabo. Abantu basobanutse bamaze kumenya ibyiza byo gukorana na Red Blue JD. Abakorera munsi y'isoko rya Kimisagara werekeza Nyabugogo. Wahamagara kuri 0788 36 53 55. Byigeze bikubaho kwitabira ibirori, inama cyangwa se ibindi bikorwa bikaba uhari ukabikurikirana kuva bitangiye kugera bisoje, ariko nyuma y'ukwezi kumwe ugatangira kwibagirwa bimwe mu bice by'uko uwo muhango wagenze kandi wari uhari? Niba urimo kureba aya mashusho ni uko udashobora kwihanganira kureba amashusho no kumva amagambo atari meza. Turi miliyari 7 z'abantu kuri iyi si. Abarenga miliyari 4 muri twe dukoresha internet. Buri wese muri twe arihariye, ateye ukwe, afite ibyo akunda ku giti cye adahuje n'undi wari we wese. None niba dutandukanye, kubera iki twagira ubwoko bumwe bw'ibirori? Kubera iki inkuru zacu abantu bazi bara kimwe? Ntabwo bikiri ibanga ko ari we wese ko uyu munsi Red Blue JD ari kompanyi ifata amashusho ikanayatunganya, igakoramo inkuru cyangwa se ibyegeranyo bidashobora guhaza ijisho cyangwa se ugutwi ko ari we wese inshuro imwe. Red Blue JD ni inkuru yo kubara, ariko cyane cyane ni inkuru ivuga uburyo abantu bafata amafoto meza y'ubukwe n'ibindi birori. Inkuru y'uburyo babika amashusho y'ibirori n'ibindi bikorwa kuri internet, ubwo ukabubonye uburenganzira bwo gutunga amashusho yawe ubuzima bwose. Nta muntu nzi wakoze ibirori, inama n'ibindi bikorwa ngo areke gushimishwa no kongera kugira bya byishimo cyangwa se kwiyumva nk'uko yiyumvaga cya gihe. Ibi bikaba atagombye gusubiramo bya birori, ahubwo akabikesha amashusho n'amafoto yafashwe mu buryo bwiza. Umuntu wese uvuze ibirori bishingiye ku muryango no ku mibanire abavuze ubukwe. Uvuze ubukwe bwagenze neza abavuze amashusho n'amafoto yabwo yafashwe neza. Uvuze amashusho n'amafoto yafashwe neza mu bukwe, mu nama no mu bindi birori abavuze Red Blue JD. Red Blue JD ni indi nyito bakoresha iyo bashaka kuvuga filime mbarankuru zikozwe mu mashusho meza n'ubutumwa butava mu mutwe w'uwabwumvise. Hari ikibazo kimwe kirebana n'iyi ngingo. Ibi byose mwabikoraga mute Red Blue JD itaraza? Bugogo. Wahamagara kuri 0788 36 53 55.